Iyi ni Connection TV nge ndi rukizanga bo shami aloyizi kuri micro ndetse no ku mashusho tukaba tuje mu kiganiro nanone cyerekeranye n'amateka yacu n'umuco wacu ariko uyu munsi nabahishi iki uyu munsi mbahishi uruhisho rwanje ruri mu kubatashya mwe cyane cyane abari muri diaspora ariko n'abatwumvira mu Rwanda abaturebera mu Rwanda nabahishiye kumenya aho tuva naho tujya muri buri karere tugiye kugenda tuvugamo buri mutware wahayoboye ibisekuruza bye aho agenda akagera umva muri bumbone muri bwibone buri muntu wese ari bubone mugenzi we kandi buri muntu wese ari bumenye amateka yaho akomoka reka mbabwire ikindi kandi mu byo tubahishiye nuko tuzajya mu bisekuruza by'abanyarwanda mu moko y'abanyarwanda mu miryango y'abanyarwanda usibye iyingi y'abatware tugiye kubabwira ariko tuzimba twimbike tugende tubabwira nibindi byinshi uyu munsi rero umutumirwa wanje arahari Idesbald reka ngushoze uraho neza ndagira ngo rero nguhe urubuga utangira utwibwire dutangiye ikiganiro cyacu tuguhaye ikaze muri studio za Connection TV murakoze cyane rukizanga bashami ndetse murakoze namwe bakunze wa Connection TV nitwa Idesbald Manirakiza wakamanzi karwa ukwizirwa cyane cyakiringa amazi cyakabatende kamirinde ya muhunga wakaramira rwa karwa ya mazimpaka abandi mu yinyo w'umwaka cyora imizi abita mu kawagari aho biti mwaka rukizanga ni mwaka ubwatsi bwa rwa muri rwa no yanyirimigabo aho zeri mu gace ka kawagari ariko wankundiye muri abantu cyane cyane bo muri diaspora abana bacu bo muri diaspora ariko sinaho ngaho gusa no muri iki gihugu cyacu ahangaha turi abantu kugira ngo bazamenye ngo dushoreye imizi ahanaha turaba runaka barunaka ntabwo biba byoroshye waretse tukabanzuza tubavuga mu mazina yaho bari batuye na n'abatware bari bahari icyo gihe hari cyo byabitwaye urakoze cyane reka tubinjize mwikaze reka duhe mu burasirazuba tunyure mu majyaruguru tugere mu burengerazuba tugere mu majyepfo tugaruke mu mujyi wa Kigali ntacyo bidutwaye dukurikije amazina yamaze ko turafasha turifashije kera ntacyo bitwaye rwose duhere mu burasirazuba ngo abadukurikiye abatuye ndetse n'abavuka mu Gisaka Gisaka cy'igihunya Gisaka cy'imirenge Gisaka cy'imigongo ujya wumva umuntu bita Faustin Gacinya yego kakanyiri inkwaye aho kwa Faustin Gacinya kanyiri inkwaye akanuma ka by'abagabo abi Gisaka cyose tubahaye ikaze tugarutse ino gatoya irwamagana y'inka hariya mu Buganza rwa Rwamagana aho hose turabashuhuje ujya wumva umuntu bita Nzigire ya Rwishyura yego ndamwungo yitwa Rwatangabo nabashambo kwa Rwatangabo rwa Nzigiye nabashambo bo ngabo Ubuganza bwose bwa Rwamagana abatwaye ni benshi aho zatugira dukomoza abo muri rwo mazina azwi cyane yego rwatanga buryo umwumva yego tuzana mu garuka aho tujya mu biganiro bigenanye n'ibisekuru by'abantu cyangwa n'amateka nyirizina ya Nzigiye Rwishyura uzi ko afite udushya twinshi yego tuzamuke gato tugere mu Mutara abavuka mu Mutara abatuye abakomoka mwese tubifurije ikaze kuri Connection TV cyane cyane ujya wumva umuntu bita Thomas Karyabwite yego kase no shengora aramanze aho kwa Thomas Karyabwite tugarutse hino aho ngaho ni mu buberu ni mu buberu yego ngo ni byumba bakaryabwite iyi byumba hano bite mu kinihira kinihira inka n'ingoma ya burya ni kinihira kinihira inka n'ingoma iruhande rw'ibyo bitaro bya kinihira niho Thomas Karyabwite afite n'inzu n'ubu ngubu biracyahari nigeze no kugiye no kuhasura yego narahasura ibintu biza cyane uzabikomeza turabashuje mu kinihira kinihira inka n'ingoma ariko rugeze mu ndorwa ubwo ni kwa barya umugabe gerivaze by'umugabe cyose kabunzi ni yari hejuru wacu mu Mutara yego bose tubahaye ikaze dukomeje mu majyaruguru abo kwa Canisius bisari mu bya mukama mu rugamba mutijima bigahindiro abahindiro mwese tubahaye ikaze ubwo ni mu bukamba ni yazina ndarikunda bisari inkumi abana nabo batangana mwese umubura mwiza cyane natwe duhurira hanini dukomeje dusimbutse tugere wenda mu Bugoyi abo kwa Kamuzinzi ka Rusagara intare ya Kanwa Rutemangusho yego aho ngaho ni azakajyayo ni umustari cyane ni uyu munsi Kamuzinzi yari umustari ari umuntu yabwiye ati duhuye nihera amaboko ubundi buriya nari kukwereka ubundi cyane ariko umuntu bita kwintini cyangwa kwiyibisamaza
yabaga nawe ni mu buhoma mu rwankeri aho ha aba mu bukonye yego aho se ni muri ruhengere nuko kurikije iminota 3 dufite ngira ngo umwanyi bari mutoya ubari muto kugenda umuntu arasaho mu cyerekezo tugeze kubavuka ahitwa mu rutsiro uyu munsi kera karakanaje mu kanaje kwambaraga mwikaraga rwabanda rwanya mushanje rwakagara hari abantu benshi bavuka mu kanaje ana wana wanyo havuku watanya kuwa kama hoteli habita za chinunu awari kumayaga chinunu awari kumayaga hali ya yomu kanaje mwese tuwa haikaze hili jiyo hija vitaribu na wawa baya mayaga ya maraga ya mayaga chinunu na anu harambitse hejele ichivu uwa haraba nubari mkuwa kama taje bahavuka wakomoku liya zina rijitu kwa mngikaragwa na rijonda likuwa mngikaragwa waruwa wanda chani na wakagara na wakushanja kwa kagara kandi hali ya mkanaje hari yo nubwatsi ndetse n'ikingi gikuru cy'umuryango mugari wa nyiningango nyagahinga ujye mwumva ingangura ingangura rwo nkuru yego ni nawe ingangura rwo za mbere ni numwe ni nawe munyarwanda ubu ngo buriho wo wishe ababisha bare ijana numwe yego yacani urucano rute yambikwa umudende ni motori uko ari bitatu byose byose ijana numwe kandi tubibutse abakurikiye Connection TV ko umuntu ubwijana numwe wabaga bafitiye ibimenyetso ibimenyetso byarimo icyo gihe ntabwo ari igipindi n'abavuzi b'amacumu bakabyemeza ni wabundi bajya kugura ajya kavuga ngo ndi inyanga mugaye ku nkomere sinzirikana kuzihana mu rusigi rwa kigina inyanga mugaye ku nkomere sinzirikana kuzihana mu rusigi rwa kigina nimanyera utuku abingarize bagira ngo simpava ibukombe bw'umusakuri natumukanye suri abimisakura bayindenza igahanga kwa gato kwenda nategetse abisha ntabatwara yashoboye kuba intwari mu mushanga kwa nyangabo aho mashisha bagishakisha ingabo sinatinzamo urugo rw'umuhinzano utahamo ni cumurisa ngo ndakabira abatinye babisanga banyihishamo akabira ni izinga ry'igisambu cyangwa ahantu nko mu gishanga cyangwa ikibira atigita yego harimo nk'umuseke urusekero urabona yego cyangwa izinga ry'urukangaga yego ukaba wateberamo rero iyo baruhinanye bamwihishagamo yarabwira ubwo ni mu kanaje tugaruke hino tumanuke hepfo gato tugere ku giti aho bita urubengero uyu munsi hari mu bwishaza uzi ko buriya n'umubure nitabire n'iki byose mu bwishaza buriya inaho kwa sebukwe rutarindwa yari umukwe ushaka kubwa rutambuka rwa semugisha yego naba hariya rero mu rubengera rw'uyu munsi ndetse buriya hari n'umuhungu ukomoka kuri semugisha ku gihe cya musinguzi ko musinga yangaga abazungu cyane yego yaje kwica umuzungu mugerekaho n'umuzungukazi bayaragiye nka yitemberera ariya mu kabaga ayo mateka ko atavugwa aba aramwisha mugerekaho n'umuzungukazi Musinga yamwishyuriye inka 40 z'ikiro atimu abazungu bajya bamwivuna bamuciye ikiro cy'inka 40 ibyo nakareka nyuze aramuguru narembyibutse kubera gushaka kubwa rutambo ariko uzi ayo mateka ni mashya pe ni mashya nkanje nubwambere mbyumvise ibyo uzi umuntu witwa Tutuba mwene turubiko ara Tutuba rwakira rwagushaka kubwa rutambo yego reka tumwe ko tugere mu rusenyi tabire avuka mu cyahoze ari kiwe twita mu bisesero ku gace kose n'urusenyi tabire abo kwa fundiye rwa gatara karwa rw'idegemero wa kigenza abo bose n'umuryango mugari wa wakagara nabega bakaka hepfo gato tuyo tugeze hari iwacu inyamasheke uyu munsi hari inyamasheke rero hatwarwaga n'uwitwa Ambroise Gakoko kasha murenzi abaganze mwese umugoroba mwiza abakunda Connection TV mwese mugora mwiza cyangwa umunsi mwiza muri uwo muryango biterwa naho umuntu biterwa n'igihe yaturebeye tumanuye ko bafatize muri ega ni ikinyaga muri rusange ikinyaga cyo kwa rwaga ubukunzi n'ubusozo ubukunzi n'ubusozo tugiye kuvuga abantu baho bose ni benshi bereye kwa Joseph Bidere bya Kanyemera ka Kananga uwo ngo yatwaraga mu biru hariya no mu mpara akabuka munuka hepfo mu bukunzi n'umusozo ko bavuga kwa Gitambara yeye Stefano Gitefano aho bose ni abatwaye muri karaga Stefano Gitefana cyasenya mu DJ wa Bidiri yego aho bose ni mu bukunzi busozo uyu munsi ni mu Bugarama yego aho bose tubahaye ikaze kuri Connection TV reka tugaruke hino mu majyepfo mu cyahoze ari ubufundu abufundu mwese mugura mwiza cyane kera hahoze ari
hari ubufundo n'umunyambiriri yego ubwo bwo kwa se baganga ari barunanira ne ujya wumva bavugaga ngo ndi rutiri uvuga mwame rwa muhanda ngabo no muhanga mu gutera icumu nta munyamwete mpangana nitwa Jerusalem tabara ngo nishime na impogo impongo zimubwe impongorera oya ngo yishe iki imena y'impogo yego impongo zimubwe impongorera ariko aba bagabo se baganga ari barunanira n'umwe mu barwanyi bakomeye cyane yego tugaruke muri nyaruguru kwa mugirwa wa Rwabugiri nyaruguru yewe n'abantu benshi cyane uhereye kugiye cyakera kugiye cya cyo hambere ariko twivugira hano hino barwamanyo wa mirimo yewe bakengaho cyakwa rwamanyo rwa mirimo nawe yabaye ingangura rugo yanayoboye nyaruguru buriya hayiwe n'abantu benshi nitugera wenda kuturire n'abatware batuyoboye tuzabitinda ariko kwa rugusuza abantu bakomoka mu nyaruguru cyane cyane umuryango mugari w'abakobwa umuryango mugari w'abatare umuryango mugari w'abaninyori umuryango nyaruguru buriya imiryango yose yari abantu nyori baragenda bakagera n'imwaka ari kwiwanya imwaka ari yagasozi kawo cyane bahita mu maninyori maninyori vedasti n'abavuka mu miryango wese tubahaye ikaze ngo bakagira abakobwa beza ariko buriya ntacyo ubizi uko mwari muturanye ne tujya kuganira ku miryango ubanye zawushake tuganire ku miryango n'ibyiza byayo yego nakarufu yego kagiye karimo kandi kuzuzanya tugahuza mu gukunda igihugu ibyo abanyarwanda barabikenera cyane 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 aho bahurira na kuriya ngo abangaba bazira igikeri abangaba bazira tuzabihuza tubihuze hari n'abakunda kwibaza cyane kuri bariya bantu bavuga ngo batera umwaku ese kuko nibyo ibyo ngibyo byose tuzabiganira turukaho kandi bya tugira amateka ashingiye ku buvanganzo nyemvugo buvanganzo nyandiko ariko muri nyemvugo hari igihe usanga harimo ibyo bita amakabya nkuru cyangwa se munyangire amateka yose inkomoko yagenda igira ibyiza n'ibibi rero tuzabivuga wenda ariko dushingiye ku byo tubona twabona n'ahandi kandi umuntu yabwira abantu hari igihe usanga umuryango utera umwaka kandi wenda atari byo hari umuntu wari ufite urwango icyo gihe bigakuririzwa buriya hari igihe natwe usanga bavuga twebwe turi abanyiginya bakomoka kuri Rwaka abaka ariko hari umuntu wavuze ngo nusanga umwana w'umwaka arwana n'uw'impyisi uzatabara impyisi ariko nawe unyumve iyo si munyangire se si munyangire se niyo rwose biturutse ku muntu witwa Kayondo Kambanzabiri hari impamvu Kayondo mana yanjye waje gucirwa mu Bugesera wenda abakomoka kuri iyo miryango yombi ibyo ni ibintu umuntu yaganira ku ruhande twarimo dusuhuza abantu twinjiza waruvuye muri Nyaruguru hariya yego kwa Muhigirwa wa Rwabugiri urubaho n'uburyo yapfuye kweshwe n'ingabo za Kabare ndetse uriya twavugaga kwa Manya rwa mirimo akaza no kumuhorera amuhorera kuri Kanjogera amakuru rinde ubu tuba dukumbuza abadukurikiye ko ibyo kuganiraho ni byinshi reka tuve muri Nyaruguru tugere muri handi mwabaye cyane hanabareze hanatuma uwo uriwe ubu aho bita mumvejuru yego ibutari uyu munsi mu mujyi ihuye aho mumvejuru mwese ikaze kuri connection tv aho kwa Nyagasaza aho bose turabashubuje n'abantu bagiye batwara hariya twabonye ubuganza rwa Rwamagana ari aho haba n'ubusanza hagati ya Butare na Ruhango busanza bwepfo bwa ruguru ngo za rusatira hariya n'ubusanza bwepfo kubona ubusanza bwa ruguru uva Inyanza uza wegera za Ruhango aho bose tubahaye ikaze reka ariko two kurenza ingohe abari muri Gisagara uyu munsi hari ahoze ari mu Ndara ndetse no muri Nyakare iryo jambo Ndara naryo rifite aho rikomoka Ndara z'abanyoro umva ni byinshi nituganira ku banyoro izo Ndara tuzazigarukaho mu Ndara z'abanyoro icyo gihe rero nk'ejo bundi ku gihe cya Gashugi ka Muyogoro nabona abashambo abakomoka yitwa Impamba kwa Gakwandi Robert Gakwandi Katabandama karuta intare rwa nyirimigabo ya Marara ya Munana abo nabana nabo tangana ni bamwe n'umuryango mugari wo kwa Sambwe bose nabo kwa Katabandama karuta intare rwa nyirimigabo ya Marara ya Munana abana nabo batangana mwese nabo bakomokaho nabo n'abandi kwezi duhuriyeho dufite aho duhuriye nabo tubahaye ikaze tugaruke noneho kwivuga akabagari intaganzwa ujya wumva ngo intore nziza z'imasanga yego aho ni mu kabari ariko imasango masango hari n'imbyino zafashwe kera nko muri za mirongo itandatu na
igihe radio yari igeze mu Rwanda njya mbona amakondera y'imasango umwironge y'imasango yego ujya wumva bwanakweri ari bwanakweri bwanturo nk'umutware ariko na bwanakweri wo mwitoro ry'igihugu rya mbere ry'ukerereza yego ni masango ho ngaho ujya wumva ndetse na butera bwanturo yego numwe mu batozaga intore bwa mbere nabo bakomeye gutera bwanturo kuba dukurikiye ni nawe munyarwanda wa mbere kugeza uyu munsi wagiye ku note y'amafaranga ya Kongo ya Kongo belge iyi muri arishivu urumva iryo zina umunyarwanda utera bwanturo ya nyiri migabo ya marara yagiye ku ntore ku inote nk'ifoto kuko tubona idorari n'ifoto niyo munyarwanda kugeza uyu munsi wagiye ku inote y'abanyamahanga yari yambaye ate gitore cyangwa gitore urumva ni hambere ku gihe cya Kongo belge ariko wamushyizeho nk'umuntu w'intore watoranyijwe aho ni mu kabagari mu ntaganzo abavuka mu ntaganzo mwese abo mu kabere abo ku gitinda cya bweramvura abari mu bakinga abari ku murinzi ukingiye inka n'ingoma abo bose abo biti muyunzwe uyu munsi urahumva yego abo bose tubahaye ikaze kuri Connection TV niho hari rero n'ahantu hitwa ikangoma ikangoma na mayunzwe ni muri Ruhango y'uyu munsi mu karere ka Ruhango ubu ni mu murenge wa kwa Nyirakigwe na harya hitwa Ngushye murenge wa Mbuye ikangoma na mayunzwe anatuye abagunga benshi niyo muryango mugari w'abagunga ufite isoko ikangoma na mayunzwe bakorode nkurayije mwese n'abandi bavuka abantu tubahaye ikaze tugera no mu Marangara nize kumva ko ikiganiro n'umutware umuhungu wari umuhungu w'umutware wo mu Marangara bita Haguma ya Munyangondo yabiraboneye byamukeke bona abazigaga atuye hejuru mu ka ishogwe hejuru inzu nziza cyane yateganyaga no kugerekaho indi ari hafi y'ikibuga cy'indege zitwara zikoreshwa kwa za drone niho Haguma yari atuye n'ubu haracyari inzu ye ndetse n'abamukomokaho umugabo ari mwiza cyane bene Haguma bose cyane dufite amateka ye ndetse cyane cyane igihe icyo gihe cyabayeho tuzagira n'igihe cyo kubiganiraho umuhungu we yigeze gutwara hariya mu Gisaka ari burugumesitiri nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi yego nawe witwa Haguma Alphonse Haguma nawe yego ni inshuti yanjye w'umunyarwanda muri Amerika ariko mbere yabaga Muhanga ubwo ngo rero Muhanga niho ni mwaka iwacu haherereye ariko turi muri Kabagari aho ihurira na Marangara uruhande rumwe agasozi kamwe ni Marangara ubu ahandi ni muri Kabagari yego kuva ni igice cya Kabagari ariko cyegera Amarangara urundi ruhande ni Ubudaha bwo mu Nyantango Ubudaha ushyira Nyantango aho ngaho mu Budaha niho havuka Abadaha ari nabo Rwamanya rwa mirimo yarayoboye aho mu Nyantango tuzabagara kuko nitugera ku gihe cya Kanjogera nibo bigeze kuza gutabara ku Rucunshu Abadaha ariko barayobwirwa ahageze ati nimutabare umwami Ngomera bazwamo Kanyago Rwamanya rwa mirimo rero ni umuntu ukomeye tuzamuganira we na by'umwihariko ariko ubwo mu Nyantango mu gitanga gitanga inka n'ingoma b'inzaratsi abatuye yari hose mu Muhanga arangita mu Muhanga nzajya kukwereka hari inka zitwa imisugi ya ngaro y'inka ngaro y'inka yari imfizi yaremwe na Kigeri Rwabugiri aho ngaho hari imisugi ya ngaro y'inka hari umuntu washyinguye muri ayo mariba y'inka nzamukubwira tutari gukora imikoro yego nta umuntu ukomeye cyane imisugi yari myinshi yagiye ibaho n'ahantu hatandukanye nk'umwe mu bantu bavuka mu Nyantango w'inshuti yawe kandi nzi ni Professeur Maronga Pacifique n'abandi bavuka mu Nyantango wo kwa Bizimana Roti aho ngaho hose n'umuryango mugari wa bene Gitore yego Maronga Pacifique arabyivugira ati ndi umwana w'imbwa rwose baranabikunda cyane ubona yego rero tukagaruka hano hino ku Kamonyi ku ijuru rya Kamonyi abakomoka kuri Alphonse Mfizi ya Karegeya Kankunzi Ngoma abo nabo n'umwana w'umwaka ni abanyigi babaka hose Remera Rukoma ubwo tukaba twinjiye noneho mu Bwanacyambwe aho mu mujyi wa Kigali abo kwa Rutaremara rwa Ndongozi mwese abo Gikondo wabe Kicukiro utu turere dufite uyu munsi ni natwe twahozeho kera mu gihe cy'amasosho harya Rwiyamirira Rwiyamirira rwa Mikayire Rwiyamirira yatwaye nawe na Kicukiro yego ariko buriya kera n'ukuntu bagendaga basimburana ugasanga nk'umuntu utwara nk'umukingogo hari nka Jean Nepomuseni Rwamuningi rwa Ruvuzandekwe Kingogo ubu ni hariya za
za ngororero uyu munsi kwa Rwamuningi ugasanga umuhungu cyangwa undi bavindimwe atwara nke ako Rwamuningi yigeze no kugera mu buyaga yigeze kutwara mu buyaga Rwamuningi ariko ntabyo uzubwo iyo mu buyaga hari ndabizi ikindi mu bintu tujyana dukora byose bagendaga baba ari nabantu bitiranwa benshi uzasanga basehene benshi sehene ni batatu ugisha kuvuga ngo ndi mwene sehene ni batanu ngo ndi mwene sehene ugasanga urabyitiranye narinzi batatu Rwamuningi nawe rero barenze umwe birashoboka rero batwaraga mu Kingogo hari n'abatwaraga hano imuhanga wo bita ishyogwe ariko mu Kingogo ni nawe waje kwimurira ari iwanyu mu buyaga yego umuntu witwa Medari mwene kinyamugwite cya Ruzima yego aho mu buyaga bari Nyarurema bari iryo ngiyo urahazi kundusha hirya y'Inyarurema hirya bahita mu buyaga kwa Medardi Munyaneza wa kinyamugwite cya Ruzima yego Medardi Munyaneza Rwanda ntiturangije ubugesera ubugesera abavuka kuri Ruhoraho za Gerard umuryango mugari wavuka hariya kuri mbyo abari hano hatandukanye ubugesera yego akuzanembereza yodi Mai na hano wateka ngo akaforoshe to. Harahantu haravuze. Harahantu bazishyure. Bazishyure. Uzanembereza. Ariko nzakujyana tujye gushikanuza. Tujye gushikanuza. Murakoze cyane. Urakoze cyane. Ariko reka nkubaze. Iyi ni impano n'ukubyiga, n'ukubikunda ni ibiki. Ndatekereza ko wowe ukurikiye Connection TV ubuntu yitangiye itamara avuga se biriya bintu. Uyu muntu kandi abakureba nyine barareba ntamvi ntaki nta ruhara bya binda abantu baba bashaka kumenya ku muntu z'ibintu nk'ibi ibintu biturukaye birapfupfunukaye no kubikunda no kubikunda no kubikunda ntabwo ari byo nize mu mashuri ibyo nize ni ibindi bitagendanye ndetse n'ibi ngibi aha urakoze nari nibagiye kubwira abakunzi ba Connection TV kuri umuganga Nize byo kwa muganga. Ni umuganga pe. Kwa muganga. Nubwo mubona dudubiza ibi bintu ni umuganga wabyigiye. Ariko nyine iwe ku musego na hehe hose habari bitabo by'amateka. Nuko bikunda. Yego. Urakoze cyane Idesbald. Abakunzi ba Connection TV. Mwakoze cyane muri imfura kandi mbashimiye cyane ko mutadutenguha mu biganiro byacu bya buri munsi tubagezaho. Iki kiganiro tubagejejeho nkaba mbararikira ibindi bizaza bigikurikira birimo amoko y'abanyarwanda birimo imiryango migari y'abanyarwanda ibyo byose ndabararikira ko bizagenda bikurikiraho rwose kandi tuzagenda dushaka abatumirwa nkaba bagende batwunganira kugira ngo ubuzima bwa Connection TV ndetse n'abadukurikiye bugende burushaho kuryoha Reka mbasabe ya nkunga yacu tudahwema kubasaba no gukanda subscribe no gukanda share mukabisangiza abandi no gukanda like ikindi kandi mushobora kutwandikira ibitekerezo byacu munsi y'iki kiganiro nabyo tukajya tubireba kugira ngo dukurikize ibyo mwumva mushaka ko twabagezaho ikindi kandi nta kwibagirwa no gukanda kuri iyo nzogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho gatanu kuri gatanu uko mubyifuza Thank you.